tetono visi yahamungusha bamutani ndiyo mukwaha bamukubita n'inkoni yahamunda abarapfugiye baramukubita bamutara ngo tabona visi none hano mu mutwe. Aba baturage batuye mu murenge wa Runda mu kagari ka Gihara mu mudugudu wa Gihara bavuga ko uyu nyakwigendera waruzwi ku kazina ka Byamungu wigishaga imikino njyarugamba izwi nka kungufu yaje gusangwa muri uyu mudugudu yamaze kwitaba Imana aho yatewe turonovise mu mutima mu ijosi ngo ndetse bakaramukubita bikabije nkuko uyu muturage babanaga ubuzima bwa hafi ndetse yanigishaga umukino njyarugamba we na bagenzi be babitangaje ngishije ku ngufu apasa inda amesha umukandara ambyira ko ngaya nitwara mu bantu mu baturage mu bavandimwe mu nshuti ijuru nageze ku rwego rushimishije kandi rushimishije agurisha inzara afite ayigurisha arubaka abongera agurisha abongera agurisha none yubaka indi nzu abandi baca inyuma baramugambanira yishwe yagambaniwe yagambaniwe n'abagabo bo mu iteraniro bari baravuze ko n'undi bazamwica nahageze nsanga bamwishe umupe bamukuyemo bawujyanye bamuteye tono visi yahamungusha bamutara indi yo mukwaha bamukubita n'inkoni yahamunda abarapfuye amaze gupfa aho bamwiciye bahise bamuvana aho ngaho bakabata mujyana ahantu hiteye ahantu hose bari buze kumubona wari umuntu ngo bateye icyuma ariko hakaba hari undi muntu ngo bakubise ariwe bagiye kwa muganga ariwe bita Gakende nuko ngo nawe rero hashize akanya kumva ngo umuntu ngo yigende na telefoni ngo bamwaka barangije rero ngo nawe ngo yaje birukanka no ubwo rero niko kugira ngo urumva ko ngo bamujyanye ari ahepfo ariko ngo berekeraga inanga nyine urumva ko yari abirukanka yashaka kubambura telefoni irangira ubwo nawe bamukubise ngo turi muri ofisi bamuteye bamutwaye telefoni ya taci rero ngo abayitwaye ngo abakurikirabageze hari hirya ngo baramukubita bararwana bararwana nyine baramukubita TV kimara kumenya iby'aya makuru yanyarukiye ku kagari ka Gihara dutegereza umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari amasaha yose agera muri ane ibibiro by'akagari byari bigifunze twitabaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Runda nawe ngo twumve ko hari ikintu yatubwira kuri aya makuru nawe n'ibyadushobokera ari byo byatumye duhamagara umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi nawe kugira ngo tumubaze iby'aya makuru inshuro zose twamuhamagaye ntiyigeze afata telefone yacu uyu nyakwigendera ubwo BTN TV yahavaga inzego z'umutekano zari zimujyanye ahabugenewe mu gihe abangaba bakekwaho kuba ari bo bamwishi bo bari bamaze gutabwa muri yombi na polisi y'u Rwanda. Ngendije Khami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Nje nagumuhera nje naguramuhera nje naguramuhera naguramuhera ukambatange ukambatange kirani kiramya muntu urumva uri wa numuntu ra numuntu ndamujimu we ninje uzagirira muntu oya uri mubi. Uyu mukecuru uhabwa inkwenene n'abaturage utuye mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Muhoza mu mudugudu munini bamuha inkwenene kubera ko yirukanye umwuzukuru we akamusohora mu nzu we n'umwana we w'ibyumweru bibiri. Ibyateye uyu mwuzukuru we kurara hanze we n'uruhinja rw'ibyumweru bibiri bamwe mu baturage babonye uru ruhinja rurara hanze ndetse n'uyu mubyeyi umva uko batangariza BTN TV mu gahinda kenshi badahwema kunenga uyu mukecuru imyitwarire ageze imbere y'umwuzukuru we bakavuga ko ibi mukecuru cyuri yakoze ari ugushinyagurira uyu muziranenge uri kumwe n'uyu mubyeyi mu nzu ari abana babo izi ni sanya bengize ituma basohora abana babo mu nzu none kuki bene wabo baje babonyuje umunyamakuru bagakura imyate mu nzira bakiruka birukanyishijwe ni ntabwo bigaragaye neza ntabwo bigaragaye neza kuko uyu mwana arababaye w'uruhinja byatubabaje cyane reba uyu mwana ahetse azabamo minisitiri cyangwa abe perezida w'u Rwanda none bamwirije ku zuba yanaraye hanze umubu wamurumye nta n'umutaka afite bawumwambuye nawo ese urumva byadushimisha nk'abantu b'ababyeyi njye ntabwo mbyakiriye neza nk'umuntu w'umumama wabazwe aba agomba kwikorera isuku isaha ku yindi rwose ni ibintu bibabasha ibingibi
natwe ababyeyi biratubabaje nkahe twabyaye ibi ngiye naga ni arukuduhesha agaciro akaba yamusoyemo mu nzu uyu naga ari umubyeyi ubwo ni umubyeyi gito ukuntu basoye uriya mu mama ni nyirakuru umusohoye ariko urabona naga ari byiza ntaga ari byiza gufata umubyeyi nkuriya ukamusohora ukamushyira hanze ari n'umwuzukuru wawe memo ni ibintu bibi nagahinja mbona amavarisi hanze na namatapi hariya nyine nanjye ndavuga ati ibintu ntago biba gusohora umuntu w'umubyeyi ubyaye amazi ibyumweru bibiri abyaye ikimera n'ukuntu umwana abe yamaze ibyumweru bibiri avutse na nyina batarakira neza ndumva yakoze amabara rwose numugome mubaho ubwo nge sinzi ikintu namubonera namukorera mubonye avuga ko icyateye umucecuru kumwirukana anawe atakimenya atunguwe no kumva umucecuru yaramuhaye igihe cyo kuba muviriye mu rugo kurara nyine hano ku muhanda abanyerundu barahansanga bambaza impamvu nyine maryamye ndi kumwe n'umwana nyine bagira impungenge ukuntu ndi umubyeyi nkaba ndyamishije akabebe mu mbeho n'injoro nanjye nkaba ndi mu mbeho n'injoro bambaza impamvu rero mbabwira ko nafite aho kuba aho nabaga bari bancumbikiye bakaba baransezereye bakampa icyumweru nyine cyo kwitegura mbwira ati uyu munsi ni ku wa gatandatu ubundi wa gatandatu uzashaka aho ujya nutabona uzabwire basaza bawe bagukodeshereze ni ku ruhande rw'uyu mukecuru navuga ko yatunguwe no kumva umwuzukuru we ngo yasohotse mu nzu yagiye ngo ariko ngo nawe ngo byamubabaje ubwo rero bimaze kangahe arongera arara hanze abanyamarondo bahamusanze nibwo twamanukaga ku biriya ntawamwirukanye ahubwo nanjye birambabaje kuko yasohotse mu nzu nanahendehenze aranga nemera kurara ijoro twagarukiye hafi ya Nyabugogo tujyana ku murenge avuga yuko ngo namusohoye abapolisi barambaza ndabahakanira ubwo twakubukaga muri iyi santere ubuyobozi bw'akagari ka Kamuhoza nawe yari ahageze aje gukurikirana iby'iki kibazo ibyo duteye guhita tumuganiza kugira ngo tumenye byimbitse imiterere y'iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Kamuhoza Sibomana Josephine atangariza BTN TV uko iki kibazo kimeze muri rusange ariko umudugudu yarakoze yakoze akaraporo atubwira ko nawe yamwinginze ngo asubire mu rugo akanga yagiye aragenda akambika hariya yakambitse ngo uyu munsi mu masaha mu gitondo nibwo yaje afata kwajya kwa nyirakuru afata ibikoresho bye aragenda akambika hariya aho tumenyereho nyirakuru nanjye aje kubimbwira nibwo twatuzanye ko nkamubaza ese musanzwe mufitanye amakimbirane ahubwo ko nta makimbirane basanzwe bafite uko mbibonye mbimenye umwanzuro ni ukubanza kumuganiriza nkamubaza igituma ava mu rugo hanyuma yaba byiza agasubira kwa nyirakuru nyakuntu nawe aravuga ko nta bushobozi afite bwo kujya kumukodeshereza umwe muri aba baturage yanenze imyitwarire y'ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara ndetse n'ubw'akagari aho avuga ko uyu muturage bamwirukanye ku ijoro yamunyuzeho uyu muturage akamwerekeza ku murenge wa Kimisagara ngo abe yahabwa serivisi n'ubuyobozi bw'umurenge ubuyobozi bw'umurenge bukamutererana icyateye umubyeyi kurara hanze ku ntebe y'umurenge aribwa n'imibu ibyo abaturage bavuga ko iby'ubuyobozi bwa Kimisagara bwakoze atari byo twabunenze nabwo ubuyobozi nabwo turi kubunenga mwana agaciro bwari bukuhura mwana agaciro bwarangiza mu gitondo bugakurikirana ikibazo cy'uriya muntu afite none kuva ninjoro kugera aya masaha nta buyobozi bwigeze buhagera n'abo ba mudugudu bahageze bahadusanga nge ndi Imana Ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali Uyu nyakwigendera wari mu kigero cy'imyaka 3 y'amavuko bimwe mu byatumaga bakeka ko yaba yishwe n'ibiyobyabwenge ise yarasanzwe acuruza nuko ngo icyumba bamusanzemo basanze cyuzuyemo umwuka w'ibiyobyabwenge bitandukanye ndetse ngo uyu mugabo ari nawe se w'uyu mwana akaba yarasanzwe abicuruza bikuye mu gihugu cy'abaturanyi cy'Ubugande dore ko aya makuru yaje no gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Tabarwe Emmanuel Bandora aho avuga ko uyu mugabo hari hashize iminsi mike bamutaye muri yombi n'ubundi akurikiranwaho icyaha cyo gukwira kwiza ibiyobyabwenge umwana yitwa Mutesi Liliane narafite imyaka 3 ni mwene Nyirabize Imana Makire na Nyirabigwi za Mbatiti twabimenye tujyayo dusanga ko umwana yitabye Imana
ariko ntago twebwe twabihamya bihamwa na muganga kandi ubu turimo turashakisha uburyo agezwa kwa muganga bagakora ibyo bagomba gukora bibyemeza ariko twagezeyo amakuru menshi aravuga yuko ari byo yashobora kuba yazize ariko ntabwo turabihamye neza duherutse kumufata tumukekaho ibyo biyobyabwenge ajyanwa mu ihaniro agirwa inama nyuma y'igihe gito yaragaruka nyuma yaho nta yandi makuru twigeze kumenya ajyanye n'ibyo ko akirimo ahubwo twatunguwe n'uyu munsi ko twumva mu bikekwa ko umwana yaba yazize ko n'ibyo biyobyabwenge bishobora kuba yarabisubiyemo ariko abaturanyi bo bahamyaga yuko rwose yabyihoreye ariko amakuru muyo twahawe makeya tutaremeza dutegereje ko muganga nawe yagira icyo atubwira kuko twabwiwe ko umwana ashobora kuba yazize ibyo biyobyabwenge. Yakomeje kandi yibutsa abaturage ibibi by'ibiyobyabwenge ari nako bakangurira gukomeza kubyirinda. Ubutumwa twatanga ni uko icya mbere ni ukwita ku burere bw'abana bakamenya yuko umwana ari umwana nyine nk'izina rye kumwitaho ari iby'agaciro kugira ngo yiba hari n'icyagaragara kitari ibyo biyobyabwenge cyangwa se nabyo biramutse bihari ko byaba ibyabo gusa bakanabiryozwa ariko icyo gitambambuga ntikigire icyo gihorana. Icya kabiri ni uko ibiyobyabwenge bitemewe ari bibi ibibi nta bwiza bwabyo nta buzima bitanga nta terambere bitanga abantu rero bakwiye kubivamo bakabivamo na cyane bakitwararika cyane ubwo bitangiye kutugerera mu bejo hazaza bizaduteza ibibazo bikomeye. Icya mbere ubifatiwemo arahanwa, icya kabiri nawe ntiyiteze imbere, icya gatatu noneho urumva ko bitwara n'ubuzima bw'abantu nk'uko igihugu cyacu gihora kibivuga. Abantu rero bakwiye kubyirinda cyane ariko igikomeye cyane ni ukwitwararika ubuzima bw'abantu kuko ni nacyo tubereyeho. Ndumva rero rwose nk'abantu baturiye umupaka turabizi ko igihugu cy'abaturanyi kitabifata kimwe natwe bakwiye kwitwararika cyane bakirinda bashobora no kutabikura mu miryango yabo bakabikura n'ahandi mu baturanyi. Buri umwe rero akwiye kugenzura aho icyo cyaha kiri hanyuma agatunga urutoki ku bayobozi nabo bakagira ibyo bakora bijyanye n'amategeko. Ise w'uyu mwana akibona ko umwana we yamaze kwicwa n'ibiyobyabwenge ndetse ko bishobora no kumukoraho ngo yahise atoroka burirwa irengero dore ko na n'ubu yari agishakishwa mu gihe umurambo wa nyakwigendera wo wari woherejwe ku bitaro bya Nyagatare ngo ubashe kubakorerwa isuzumwa mbere y'uko bawushyingura. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.